이북이 되사야 외남이 나 혼사와 네 혼세 무마가 너무 와타쿠시 이온네 산사 이북가 Alleluia, Alleluia. Nongeye gushima Imana ku bwanyu Benedata dusangira urugendo rujya mu ijuru muri kumwe na Pastor Dr. Gakwaya Emmanuel ugarutse kugira ngo twongeye turebe imibereho yacu muri uru rugendo uko umuryango wacu ugenda wifata kugira ngo hatazagira ikidutungura mu myifatire yacu ya bamwe muri twe kugira ngo tugende tumenya uko tugenda tworoherana tubabarirana kugira ngo dukomeze urugendo neza kandi havamo umusaruro mwiza. Uyu munsi rero turasoma mu Baroma igice cya 12 umurongo wa 21 uravuga ngo ikibe cye kukunesha ahubwo unesheshe ikibi ikiza. Hano turabonamo amagambo atatu akomeye harimo ikibi ariko kandi hakaba no kunesha kandi tukabonamo n'ikintu cyiza. Ni ukuvuga rero aya ni amagambo atatu atwereka ko ikibi kitagomba kunesha icyiza. Icyiza ko iteka kinesha ikibi. Nk'uko nk'umucyo unesha umwijima. Niyo mpamvu rero hano ijambo ritubwira ko tugomba kurangwa iteka n'ibikorwa by'urukundo. Ukugiriye nabi ukamwitura kumugirira neza. Ujye urangwa n'ibikorwa by'urukundo buri gihe kandi byo bikaba mu bizera ndetse n'abandi bantu. No mu bandi bantu ugasanga turarangwa n'urukundo. Tugakundana kubera iki? Kubera ko Yesu yadukunze kera tukira abanyabyaha. Kuvuga ikindi ni uko twajya twanga ikibi tukanga gukorera abagenzi bacu ikibi ahubwo tugakunda icyiza kandi tukabigira intego buri gihe. Ibyo ubigenje gutyo bihindura benshi. Uyu umuntu yakugiriye nabi ukamugirira ineza ukamwereka ko umukunda bishobora nawe kumuhindura. Nibyo rero niyo ntego y'uyu muryango yo kubaka uyu muryango. Nicyo tuvuga ngo ikiruta ibindi byose ni urukundo. Niyo mpamvu rero muri uru rugendo muri uyu muryango wacu Imana ibuza abana bayo kwihorera ahubwo aduhamagara kubabarirana bikaba ari bwo buzima bw'abana b'Imana kuko twamenye ubuntu bwe twamenye ubuntu Imana yatugiriye. Iyo wamenye ubwo buntu rero ukagira umwanzi akaba yakugira ikintu kibi ntutinya no kuba wamuha icyo yagusaba tuvuga aje ntube wamwima amazi yo kunywa nabyo birakomeye burya ariko rero ntabwo bikuraho ya migirire mibi ariko akubona mu ndi muntu ukunda Imana we iyo abonye hari icyo umukoreye cyiza hejuru y'inabi yakugiriye akubonamo ko muri wowe abonamo Yesu akabona ko yakubabariye koko kandi nawe ko umubabariye kumugiriye neza. Urumva rero bishobora kumuhindura. Mu bihe rero tubaho ubu buzima bwacu tuzi neza yuko tugenda dukurikiza amategeko hari n'uburenganzira tubuhabwa n'amategeko kuko uburenganzira bw'umwe aho butangiriye niho ubwawe buba burangiriye. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu agukoreye ibintu bibi ubundi wagombye kumwitura. Ibyo niko abanyabyaha niko mu mategeko yabivugaga n'igihe cya Yesu niko byari na mbere yaho niko byari bimeze bavuga ngo ijisho rihorerwa irindi. Ariko rero ntabwo ari iki Imana idusaba ko ahubwo ijambo ry'Imana umwami Imana tubereye abana nyine adusaba kubabarira abanzi bacu kuko bifite ingaruka nziza mu muryango. Kubabarira rero icya mbere nuko kubabarira bisenya urusika hagati yacu yaba hagati y'abana b'Imana bikubaka umuco wo kutihorera hakubakwa ahubwo umuco wo kwiyunga. Icyo ni icya mbere kubabarira. Icya kabiri nuko kubabarira bishobora gutera isoni uwababariwe yakugiriye nabi none uramubabariye. Iyo rero bimuteye isoni kubona yakugiriye nabi none ukamubabarira arahinduka ahindura imyitwarire noneho
ubwo noneho mukaba mugiye mu njyana nziza y'abana b'Imana byo guhinduka. Cya gatatu twavuga nuko kwitura undi nabi bigenda bikubabaza wowe utamenyeye inabi nyine, ndetse n'umwanzi wawe naho bikamutera undi mutima mubi. Bidusaba rero ko kubabarira iyo wamubabariye, kandi birashoboka iyo umubabariye wowe ubwawe niyatagusaba imbabazi birakubohora ugakira ibikomere. Ibyo rero ni ibintu bitatu by'ingenzi bituma twagombye kubabarira nk'abana b'Imana, bikatubera intego, bikatubera umuco, ikaba imyitwarire yacu nk'abana b'Imana. Kugirana imbabazi rero bigaragazwa n'imyitwarire yacu hagati yacu, uko tugirirana, bikagaragazwa n'ibikorwa tugirirana. Ibyo rero nabyo iyo umuntu yakugiriye nabi, wowe kuri iyo nabi ukarenga ukamukorera ibikorwa byiza nk'uko twabibonye, kumuha nk'amazi yo kunywa, kumugirira neza, ibyo bishobora kumuhindura. Iyo bigushobokeye rero umwanzi wawe umugirira neza, ukamugirira, ukamubabarira, noneho kuko wowe uba wifuza kubana nawe amahoro, icyo gihe nawe ashobora guhinduka. Imana ishobora kumuhindura. Kubera iki? Kubera ibikorwa wakoze. Nta n'icyakubuza ko yakugirira nabi ukamubwira neza, ukamwereka ko rwose nubwo bibabaje ariko utamwanga. Akenshi rero ibikorwa by'urukundo bigenda bitanga umusaruro mu bana b'Imana, kandi muri uru rugendo niko bimeze. Nta uhora akora ibyiza gusa, ahubwo n'ikibi gishobora kugucika, kuko na Pawulo yaranditse ngo ajya gukora icyiza ngo ariko ikibi kikamutanga imbere. Igihe rero bibaye muri uru rugendo tugomba kubabarirana, tugomba kwerekana ko dufitanye urukundo nk'abana b'Imana. Uwiteka rero adukomeze kandi aduhe kubana n'abantu bose amahoro, nta gushaka kwihorera, nta gushaka kugirira inabi ku yindi. Uwiteka abagirire neza, aduha amahoro muri uru rugendo, kandi dukomeze kubabarirana no kubana neza. Ikibi rero ntikikanesha icyiza, ikibi ntikikanesha icyiza, ahubwo nk'uko twabibonye uyu munsi, ikibi cye kutunesha, ahubwo tunesheshe ikibi icyiza. Haleluya. Uwiteka abane namwe kandi abagirire neza. Umunsi mwiza. Amen. Savo Guionesa, oh yes, he's a church in town. Savo Guionesa, he's a boy.